Umva, mwarebye abakobwa ibintu duhura nabyo, ibibazo. Ngandebera ngo uyu tena arongera arampamagaye. Ni ukuri kw'Imana, mureke mwumve ukuntu dufite ibibazo, tuzabura abagabo kubera abantu bo muri Amerika. Allo? Meze bite se? Ni sawa. Warantinze kunyitaba. Sikina baki. Ntabwo telefone mba ndi kumwe nayo, mba nayitaye, mba niryamiye. Okay. None se wazicisha naragukumbuye. Wankumbuye nkande nk'iki kuri wowe? Naragukumbuye, kwishimira. Gusa reka nze, reka tuvugane rero ibintu by'abantu bakora, pana iby'abana, sibyo? None ubundi twaba turi kuvugana iby'abana se we? Ntabwo ndi gutekereza nyine, niba nkubwira nagukumbuye ukambwira nagukumbuye gute, ngo ndi gutekereza ko uri kwibara nk'abana. Ahubwo reka nkubwire, reka nyine dukomeze. Ntabwo ari ahantu ukubara. Ukazajya wigira umwana, ndabisikora umuntu mukuru. Tuganira, tuba tugirana bo. Noneho sha, reka nze mubwire, sibyo? Nari nkeneye, sibyo? Si ubundi mfite izihe projet kugira ngo wenda byibuze dushoremo amafaranga yanjye, buri kwa gatanu njye nguhereza ibiceri, ubundi kuwa gatanu buri kwa gatanu bajya baduhemba, sibyo? Ukihera amafaranga, ugakora ibyo ushaka gukora, ugatera imbere, byanshimisha kuko nyine nanjye numva none nayakoze iki? Nuko se ntaguciye mu byo uvuga, uri kumpa amafaranga nkande nk'iki kuri njye Diane, ko tuvugana biraho kandi nkuvugisha kubera umugore wawe, ntajya ndifata ngo nguhamagare cyangwa wowe umpamagara, ahubwo Uriya mugore wanjye umureke. None se umugore mpa amafaranga ntashobore kwiyitaho, ntiyakwambara neza, ntiwamenya bimeze bite. Akeneye kohereza umuntu nkawe ushoboye. Ngo ushoboye. Shaga, sinzi umuntu wese umuhamagariramo bituma ntumva, ariko arongeye. Ari kumpamagara, ahubwo hari umuntu uri kumpamagara cyane, ari kunesha umutwe. Ariko mwumve ngo ashaka kumuha amafaranga, umugore we ngo ntiyiyitaho, ntiyigirira gute, ariko ngo ngewe Diane agiye kumuha amafaranga, ntari umugore we, ntari mushiki we, ntari iki. Bamubwiza ukuri pe. Ada sari baba kumpamagara, ntabwo numvaga ukuntu ari kumbwira. Ndi kukubwira, waretse kumbwira iby'umugore. Uriya mugore mpa amafaranga ntashobore kwiyitaho, agahora yemereye kuriya. Niba ndi kubona umwana uhiye umeze neza nkawe, ugomba kwiyitaho, nkawe uruzi ukiyitaho, hari icyo byaba bigutwaye? Ariko uribuka ko ujya kumushaka nawe yasaga nanjye, urabyibuka neza? Ako se weho, kubera ko uri kumbwira weho, reka tuvuga tuganire kuri sujet yanjye nawe, sibyo? Reka kumbwira ku by'umugore. Niba rwose impamvu ndi kugutereta kugira ngo inyabe aho ari. Nyine mbwira icyakugenzaga, njye mfite ni byinshi byo gukora. Mbwira ikikugenza menye ngo uri gushaka iki, ariko wimbwira ngo ibintu byo kuvuga ngo mpa amafaranga. Sindi umugore wawe, sindi mushiki wawe, ntacyo ndi cyo kuri wowe. Uranyumva neza? Ndakumva, ntabwo uri mushiki wanjye, nta n'ubwo uri umugore wanjye, ariko nyine unabishaka none se ninjye waba ubaye wa mbere nshatse abagore babiri? Nawe ubyemeye twaba Ngo? Nawe ubyemeye nakugira uwa kabiri. Nde umugore? Ninde ushigira umugore wa kabiri? Ariko Buriya nyine byaba byarangiye, man, bijye tuza, ariko ko ndi kumva ibintu uri kubikomeza. Ariko abagabo, ariko uzi ko abakobwa mwadufashe, nimba si ubwo mwadufashe n'umuntu utagira ubwenge menya afite na buke, mwadufashe nk'ibiki? Mbwiza ukuri, umwanya wawe ufashe, umfashe umwanya uri kumbwira ubugoryi bumeze gutyo, uri umugabo muzima n'ukuntu nakubahaga. Si kunyubaha nyine, niba wanyubahaga komeza unyubahe. Ubu wamaze no guta agaciro noneho, nimba utanabizi imbere yanjye. Kugira ngo unyubahe neza nibyo naba ndi kugusaba ukabyumva, ubundi nkanze nkubwira basi, wenda basi reka nze ngusaba agaserivisi. Niba kumva nta kugira umugore, niba utaba umugore wa kabiri utajya guharikwa, sibyo? Nyine byibuze basi nkazajya nguvugisha, ibyo by'uburakari nyine ibyo biri tukaba tuvugana, njya amafaranga wakenera pe nazajya nyaguha buri cyumweru cyangwa se na buri munsi uko wayakenera. Amafaranga, man, hano twebwe turayafite, turayakorera. Amafaranga adaturutse mu biganza byanjye, amafaranga adaturutse mu cyuya cyanjye, amafaranga adaturutse mu mvune zanjye, ntacyo yaba amariye. Mubwize ukuri, unabyumva unabimenye, ntago mfite, ntago nari naba ikimuga cyo kuba nananirwa kwikorera, nananirwa kwiha buri kimwe. Uranyumva neza? Ntago nkeneye bya bintu bivuyemo marira, umugore wawe ari kurira, abana bawe. Ubwo se nkubaza, ubwo utekereza abana ku ishuri basi? Bari abana se utekereza ko nenda kubanga ngo ni uko wenda ngo twakundanye? Abana bo nta abana bibagiraho ikibazo. Umwana nzamwishyurira ishuri, umwana nzamu Genda ubishurire nk'uko ubishurira, ukunda umugore wawe n'ubundi yasaga nanjye atarashaka. None ubonye umaze kumubyaza abana, ubonye ko hari uko ahindutse kubera uko yita ku bana, ngo none ukeneye nanjye Diane, sure? Sha man, wakireka, ukuntu njya nkubona nkumva sinzi, nkumva nyine wasanga naragize amahitamo mabi. Mabi ku mugore wawe? Numva ntakimukeneye. Reka nze nkubwire, sibyo? Si ubundi ukeneye amafaranga angahe, sibyo? Wenda nko ku cyumweru cyangwa ku kwezi. Ubwo burakari ufite, wenda sinzi, wambwira amafaranga ukeneye basi, byibuze njye tuganira, amafaranga nyaguhereze nanjye ningukenera, nshobora nko gukenera kukureba wenda nko muri dushe cyangwa se Ye? Ngo mvuye hehe? Muri dushe cyangwa niyo waba uryamye, ariko nta n'ikibazo. Ariko uzi ko uri umusazi, cyangwa wowe bakuntumye. Umva njye nkubwire, nyumva nkubwire, wavuze nacecetse, nakwihanganiye, nakwitondeye. Nubwo mubona ngo dukina mukavuga ngo tuba twarigize ikege, nanagutuka. Amafaranga ku isi aroroha, tuza. Amafaranga ku isi aroroha ku buryo ngiye gufata umubiri wanjye se nkawugurana amafaranga, nkicuruza? Umubiri wawe se hari ubwo twari twahura wenda ngo wawumpaye? Waretse kuba waba uvuye muri dushe cyangwa uryamye, ukanyiyereka wiyambariye. Umva nkubwire, nyumva nkubwire, wa mugabo, nyumva nkubwire, reka kuntesha umutwe, ureke kunshagaraza ubugegera nk'ubwo. Ntabwo ngiye mbukunda, nanga abantu bigira ingegera, ntabwo mbakunda. Ntukongere kumpamagara, ntukongere kuntesha umutwe, mujye mujyana ubu bw'iyo hirya ahe. Sha, ntabwo ndi ingegera mwana, ntabwo. Ubwo se wowe utaniye hehe n'ingegera? Ni ingegera? Ntabwo ndi ingegera, nditunze, nawe nagutunga. Kuntunga ni kimwe, uri kumva, no kuba uri ingegera ni ikindi. Ntiwongere kumpamagara, ntiwongere guta umwanya ngo uri kumpamagara. Ubwo bugegera mujye mugenda muvuganire iyo hirya. Kandi ngo umugore wawe aricaye, ngo ufite umugabo. Ito. Mwana, waretse gupanika ko ibyo bintu kandi ibyo uri kuvuga, buri ejo nshobora ningera aho ngaho uzasanga. Nzasanga iki? Mfitanye nawe gahunda yihe? None se Ndi umugore wawe, ko umugore wawe ariwe uri kukwitegura? Wowe nta gahunda wangiraho? Nta niyo nguteganyaho, uri umugabo ufite umugore. Ngenda umugabo man, nagutereta kandi byakunda. Watereta se izindi ndaya ngenzi zawe, ukareka kunza kunduhukira? Indaya se, indaya none?